Urusamagwe, cheetah, ni inyamaswa ibarizwa mu muryango w'injangwe ihuriyemo n'ingwe, amapusi, inturo ndetse n'izindi. Urusamagwe rugira umutwe muto ujya kugira ishusho y'uruziga, rukagira umurongo w'umukara ku maso aho amarira amanukira, rugira amaguru maremare ndetse n'umurizo muremure kandi wambaye impeta z'umukara ku mpera zawo. Amabara yarwo ni umweru wijimye urimwo utudomo twinshi tw'umukara. Iyo rwasamye ubona amenyo abiri asongoye imbere mu kanwa karwo. Buri nyamaswa kuri iyi si igira uburyo bwihariye bwo kubaho. Nugera mu ishyamba kimeza, uzatungurwa no kubona uburyo inyamaswa zirya ingenzi zazo zitabasha kuryana zikarya ibyatsi byo mu ishyamba. Inyamaswa kugira ngo ibashe kurya indi, ahanini bituruka ku buhanga ifite mu guhiga. Iyo inyamaswa zihiga, ahanini usanga zibifashwamo n'ubuhanga zifite mu kwiruka, gukorera hamwe, urusaku rukanga iyo bihanganye ndetse n'ibindi. Nubasha kugera mu ishyamba kimeza, mu nyamaswa uzabona harimo urusamagwe. Iyi nyamaswa irahambaye mu nyamaswa zo ku butaka. Ahanini usanga zibarizwa mu matsinda y'ingore nyinshi n'ibyana byazo. Ingabo zikunze kuba zagiye guhiga ku manywa zikaza zizanye umuhigo ku muryango. Muri iyi nkuru tugiye kurebera hamwe bimwe mu byo wamenya ku rusamagwe. Mu Cyongereza rwitwa cheetah. Niyo nyamaswa yiruka kurusha izindi zose zigendera ku butaka. Yiruka hagati ya kilometero 80 n'ijana 28 ku isaha. Igira ubuzima butandukanye n'ubw'injangwe zose kuko nayo ibarizwa mu muryango w'injangwe. Urusamagwe rushobora kurusha umuvuduko imodoka zose zagenewe umukino wo gusiganwa ku modoka, kuko rwiruka ku muvuduko wa kilometero ziri hagati ya 80 n'ijana na 28 ku isaha. Urusamagwe ruhiga ku manywa mu rwego rwo kwirinda guhangana n'intare ndetse n'impyisi, kuko zo zihiga nijoro. Iyi nyamaswa irya inyamaswa nto ndetse n'iziringaniye, akenshi usanga ziri munsi y'ibiro 40. Iyi nyamaswa ifite ubuhanga mu kubona, ariko yo bikaba bigoye kuyibona kuko yihisha mu byatsi bigufi bijya kureshya. Urusamagwe rutinya intare n'impyisi ku buryo buhambaye, kuko imihigo myinshi itwarwa nazo kubera kuzitinya kandi ntikunde kurwana nazo. Intare, ingwe n'impyisi nizo zirya ibyana by'urusamagwe kuko bitabasha kurya inkuru kubera umuvuduko wayo. Urusamagwe n'urwo kwitondera kuko atari inshuti n'abantu. Urukozeho cyangwa ibyana byarwo rwakugwa nabi cyane cyangwa rukakurya. Urusamagwe rwibera mu mashyamba yo hirya no hino ku isi. Abahanga mu by'ubumenyi bw'ibinyabuzima bavuga ko ariyo nini ugereranyije n'izo zibarizwa mu muryango umwe. Reka mbashimire mwe twabanye. Niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bigamije kubungura ubumenyi ku binyabuzima, ibimera ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye.